Izina Brain ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umunyabwenge cyangwa se umuhanga, ryanasobanura usobanutse. Izina Megni ni izina ry'abahungu gusa rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye gukomera cyangwa se gushobora. Rishobora no gukomoka mu Buhinde ku izina Megna, rikaba risobanuye ubwiza cyangwa se ubutungane. Izina Dina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ubucamanza cyangwa se kurenganurwa. Izina Nicole ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bufaransa, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye intsinzi y'abantu. Izina Gentille ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini cyangwa se mu Bufaransa, rishobora no gukomoka muri Espagne cyangwa se mu Butaliyani, rikaba risobanuye uw'umuryango, ryanasobanura umunyacyubahiro, rikaba mugenzi waryo Gentil, akaba ari izina ry'abahungu, naryo rikaba risobanuye nka Gentille. Izina Iva cyangwa se Ivan ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Burusiya, ryakomoka no mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana ni nyembabazi. Izina Declan ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye uwuzuye ibyiza cyangwa se umuntu w'amasengesho. Izina Tracy, iyo ryanditse gutya, riba ari izina ry'abakobwa, rikomoka Irilandi, ryakomoka no mu Bufaransa, rikaba risobanuye umurwanyi. Naho iyo ryanditse gutya, riba izina ry'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye gukura cyangwa se kwaguka, rikaba ryanasobanura umusaruzi. Izina Musonda ni izina rikomoka muri Zambia mu bwoko bw'Abantu, rikaba ryakomoka no muri Afurika yo hagati, rikaba risobanuye umunyabwenge cyangwa se uzi ubwenge, ryanasobanura gukomera. Izina Freya ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvège ya kera, rikaba risobanuye umukobwa w'umunyacyubahiro. Izina Blessing ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye imigisha, ryanasobanura imbabazi z'Imana cyangwa se impano y'Imana. Izina Shami ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Kinyarwanda ku ijambo ishami. Izina Miles cyangwa se Miles ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umusirikare, ryakomoka no mu Burusiya, rikaba risobanuye gushima cyangwa se amashimwe. Izina Camilla ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini ku izina Camillus, rikaba risobanuye umunyacyubahiro wavutse, ryanasobanura uwitabira umurimo w'idini, rishobora no gukomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uwavutse ku buntu bw'Imana. Uwakoze kubana natwe.